Aba hano bari hera ntabarimo. Yewe, karibu. Hodi. Bana yanjye, urantunguye kweri. Uraho pare? Uraho igikobwa. Nyegera ariko cyane. None se nari nzi ko uzazana na Marembo, none uje wenyine. Oya, mvuye muri repetition ya korali, ndavuga nti reka nkunyureho nkurebe, ariko se Abana akavura kari kamwe. Ntarwo nampoberega, mpobera neza, mpobera neza, nyegera, nta kibazo nukuri. Yeah, my friend. Wewe nta kibazo, ndeba no mu maso rega, nta kibazo. Mureba mu maso. Karibu rero pare. Okay, murakoze cyane. Iyi mvura nayo yiyongoje. Ahubwo banza mbandurije. Sinzi oya, nta kibazo. Nta kibazo pe. Ariko umeze neza se? Ndashima Imana. Nyine nkuko nakubwiraga, mvuye muri repetition, ndavuga nteka nyura aha ngaha ngusuhuze, sinaguherukaga. Kabisa ntabwo nari nzi ko ugikunda gitari. Ndayikunda gitari, ahubwo mbonye mwaraguze na piano ubu ngubu ukunda kuzambwira nkaza nkakucurangira n'ubundi. Kabisa mu bukwe Ntacyo bitwaye, abaparerega tuba tugomba gukora inshingano zose. Mu bukwe bwacu waradutunguye, nagiye kumva uzanye gitari na bati noneho Mana yanjye. Turacuranga ahubwo ni ibiryo mu muryango wacu, ni ukuri kose. Umeze ute se? Ndashima Imana. Rero aha ngaha ku munsi w'ubukwe ibintu Mukamugeza byashyushye. umugeni mu rugo muhita mugenda mugiye. Ibintu byashyushye rwose, muraba uri kudushushubikanya. Ariko byari byiza, mwarakoze cyane. None se umugabo ari hese? Yewe, yaraye hano rimwe ahita agenda, ubu sinzi yawe. Umugabo yaragiye? Kaka nakumbira noneho. Yewe niko, nta kibazo rwose. Naho ubundi rero nabonaga dushushubikanya rwose, muri kudushushubikanya. Ukuntu ikiganiro cyawe kiri. Oya oya, ntabyo ibiganiro bizaryoha undi munsi. Oya, nimutahe mutahe hashye tukagira. Wasanga imfizi yaciye ikiziriko ntawamenya. Cyane. Ntabwo turushye rwose. Ariko se imvura se yaraguye irasomyara? Umuhungu wanjye yinjiye mu nganzo inanga yica umuryango. Mbajije icyo kibazo numva nanjye ngize amatsiko yo kugira ikintu nkubaza. Buriya iyo mushyingiye nta kuntu muganiriza abahungu banyu basi ngo mubakorere gura umushawa, nkuko natwe bajya badukorera body shower, bakagira ibyo batwigisha ko tuzitwara mu ngo. Gura umushawa se sha, ibyo ngibyo ko byose muba mwabyihariye ngo bya bridal shower, twebwe turabigira. Twe baba batwigishije pe, kandi neza. Bakabacangamura. Bakaducangamura, ariko nyine umuhungu wanyu sinzi ukuntu bimeze pe, wapi. Byagenze gute se? Ntakigenda pe. Mbanje kugusaba imbabazi ibintu navugaga muri salo, nyine ntabwo nari mbikomeje kwa kugira isoni kw'abageni nyine, ariko nanjye numvaga bagenda bakaza tugatwika. Shashere nyine nanjye nyine umbabarire, biriya bintu nari ndi kuvuga muri salo nyine ngo nibagende, nanjye ntabwo nari nkomeje, ahubwo njye numvaga bahaguma bakirarira tukarara tuganira. Oya, none se kuri kwiyambura? None si. Oya reba, reka tuzimye amatara, mfite isoni. Ufite isoni kandi ari njye nawe gusa. Oya, ngira ubukiri gitwa. Twambaye. Oya, uzi sheri, ubundi baretse kwiyambura tukabyiborera nyine tukarara twambaye imyenda. None se ntabwo karaza se? Ntabwo karaza. Karaje karaje karaje. Kahise kagira. Nawe urahatanye cyane. Ubwo wakoze siporo wambaye? Sheri, karagiye. Gasubiyeyo gasubiyeyo. Iyi ni original. Karahita kagira. Noneho Akira urye nyinshi kaze gafite imbaraga. Kongeye gucikagurika nk'akambere. Karaje karaje. Karaje. Gira vuba, karaje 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 karaje. Aha si wowe se. Twiyambure. Sheri, buretse buretse. Katwumve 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 katwumve. Yo. Karagiye kwa rusenda buncizemo. Yo, nuko ndabibonye nuko byakugendekeye disi. Ubu ntabwo uzi niba uri umukobwa cyangwa niba uri umugore. Sinabwirwa n'iki kweri. Ariko banza amakosa ari ayanjye. Amakosa nka pare umuntu utarigishije umuhungu wanjye ngo mukorere gura umushawa mugani wawe. Amakosa ashobora kuba ari ayanjye. Ariko Ntabwo biba byoroshye. hari abantu ntihapfa abandi. Amakosa nakoze nanayakosorerega. Mwese mugiye Ni ukuri. gushumbusha undi, ko nzi ko yuko nta muntu Oya. agira. Nanayakosora akosora ubundi njyewe ubona ntari umusore mwiza, hari icyo mbaye kuri kose. Uratunguwe se? Erega nta kibazo. Inzoga karumuna ke kandi batigeze Dukurana inganzo. bagerageza. Oya, nta kibazo, amakosa ni ayanjye. Ngo murumuna we azira amakosa atakoze. Amakosa yose ni ayanjye, nzayakosora rwose, ndayakosora ahubwo mpereye ubu ngubu. Naho ubundi burya rero igihe muza kudusura nkikubona, Mana yanjye we, narakubonye, oh. Numva ikintu cy'igikabuzi cy'umubiri n'isogombamutima rirantatse. Ubwo tuvuze isogombamutima, ni kwa kundi ujya kubona ukabona umuntu yashishiye, eh? Ukabona umuntu yashishiye, bahita chair de poule, eh? Kuva iki gihe nakubona, Mana yanjye we, nararyambaga nkakurota, ndavuga ngiye gukora amahano ndi umuntu w'umupari, ariko ndavuga nibwo ntacyo, ubwo ntako nyine. Buryo rega amarangamutima burya niba waba unashaje, burya akomeza ikintu bita urukundo kirakuzungereza. Kandi nuko mwataye umuco rega, nijye wagombye kuba narabanjije n'ubundi. Ariko ntabwo ndi kubyumva bwinshi. Akazi kitabasha kumva ni igiki usobanura ngo udakuze. Ntabwo biba byoroshye. Iyo nganzo yananiwe umuhungu wanjye nayitaha ngewe kandi ibintu bikagenda neza. Ubu ntabwo ndasobanukirwa ikintu ushaka kuvuga. Nyine ubwo nta kundi nyine. Ariko ubundi wari umeze neza, ariko none ujya unyegererega. Umeze neza. Umeze neza, nta kibazo. Kandi kera wajya gukunda n'indirimbo. Sha cyane, uzi kuriya ku mubiri kwe ka kantu wacuranze ukuntu kandyoheye. Reka afu shaka ubwire. Hasi urakibuka Ntabwo ahubwo. ncurangira inanga zose, shaka ubwire, ncurangira inanga zose. Yo. Ncurangira inanga shahu wumve, ariko Umugabo wanjye yaguhisemo kabisa akizeye. Rwose nta kibazo shahu. Sha, nta nubwo inaregeye rwose. Ni nayo nangiye gutwarwa. Gire mu nganzo rwose, ariko abanye ukunda umuziki biranshimisha, nkunda abantu bakunda umuziki. Ariko mwe mwarepese cya gihe. Twari twarepese, tuba twakoze Wa repetisiyo. mukobwa mwararimbanye naze kuririmba. Eh? Nzamunsuhurize. Niko rwose ni ukuri, eh? Tala, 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 ya, la, la. Tala, tala, ila, la, la, la. Uri mwiza, uri igitangaza, inseko yawe isa na bike. Oh nene mwiza, ukuntu ureba baba we yo yo, nyegera nta kibazo. Talaratuta-dira. Talarala-li-li-la-la. Yewe. Nyine urabona mba nkirerega n'uwo mwera mba nkufite, mba ngira ngo nsige amavuta nanjye n'umukomera neza. Mwera? Mbona nta mwera ufite. Erega iyi nganzo ntabwo nzi gucuranga inanga gusa, hari n'inshobora gucuranga amakosa yose bikarangira amakosa yose nyakosoye. Oya pare, ni ukuri pe. Ntacyo Urakoze bitwaye. cyane tumye nongera kumva nishimye. Pare, uri mu iki? Nari natwawe. I know. Pardon. Birasanzwe, ariko sibyo navugaga, ntabwo ushaka kucyumva. Rwose ntabwo biba byoroshye. Reba hano turebe. Pare. Oh, pardon. Si uri kurota ku manywa? Okay, nta kibazo. Si ubu nawe koko nta Pare. Nanjye ndumva numva umuriro watse. Ndaje. Byese. Ndaje iminota itarenze 5. Okay, Ndahita ndagutegereje. ndahita garuka. Okay, amakosa yose ndayakosora. Okay. Uri he? Uri mu rugo? Twahuriye ku ikoni se nkakubwira mani. Oya cyangwa oya guma mu rugo. Guma mu rugo mpagusanga utankerereza. Ndaje nihute byihute, ndagushaka kabisa. Ndagushaka mwana. Yes. Sawa. Ndaje. Sawa. Deb. Yes. Bite musaza? Sawa. Ya mwana. Sinamahoro ko mbona utakigwambaye. Ntabara. Urabona mbonye gahunda. Ngiye kwica intama. Ntabwo se winseka, ngiye kwica intama. Urasetswa n'iki? Nyine ntabwo ndumva ikibazo Umva nyine. Urabizi ikibazo njya ngira. Sibyo ntubizi se? Iyo ngiye kuri gahunda n'amasegonda 5 nkaba ndashoje birarangiye. Ubwo rero wambwiye ko hari umuti ujya ugira. Apo ibyo biroroshye wivunika. Umutima ako gati. Umva we tuzi wivunika, ubu ngubu wageze kwa muganga. Sha ntasebera sha. Sijya Urumva? kwasebera. Ni ukuvuga Ako gati. Ni ukuvuga ngo iyi gahunda iyo uyikoresheje ubundi nk'uko nabikosobanuye ubushize, uzamuka gake gake gake. Ni ukuvuga ngo uba umeze nka hoho izamuka kwa mutwe. Witonde ngo ukorere umuturebe. Ha, kamana yanjye ariko se ubundi yewe. Nubwo nkurusha imyaka ariko ndabona wambera pare neza. Hano n'igihe mwabyigira he shaka ko nta mashuri babyigamo. Twatanze dore. Ni kamwe nari nsigaranye. Sibyo? Ariko kubera uburyo nkwemera ngiye noneho ngiye kukwigomwa. Nkaguhereza kugira ngo ugende ukore gahunda zawe neza. Kandi iyo ugashyizemo ebana uza wirahira. Hamwe. Nakubwiye ngo we gashyiremo urebe. Umva natemera ngiye noneho uzazungaye. We kanagemo gafiringa ukumve ko kagiyemo mu mubiri neza. Birakora. Uko Birakora neza. we noneho nibidakora uzumbwira uti Ntabwo mbere umuntu w'umugabo kagenda ahubwo ndasanga ibi bintu ko tubizobereye mora. Asize ambwiye ngo moteri yatogota. Reka njye kuyizimya. Reka njye kuyizimya. Yego. Rega. Yego. Oh, Sawa. Sinabona n'uyu mugabo ko mbona yagiye umuti wamereza yora. Iminota 5. Siko mbona ahubwo ugiye kubisaha. Kanihangane ntegereze ndebe ko aza kuza afite ka kanyamuneza mbonye yanyakirije kare. Se pare ko mbona utinze uvuye he? Natinze se ntabwo ntinze cyane ni ukuri. Nyine nabonaga ibintu by'umuziki bikunda njya kuzana akandi kantu nyine kugira ngo ukomeze Oh, mana. Bakita harmonica. Ngera. Hey! Wabyumvise? Uzi ko umva uri maji neza. Ubumaye nk'iminota 2 njye gutunganya mu cyumba gato, sibyo? Uze gucurangira n'utundi. Yego. Ntutinde. Ntago ntinda. Bagize isesemi. Kira mbaye, kira mbaye iki koko? Mbaye iki we? Abawe. Iyo gushimaye iki koko? Iyo gushimaye iki we? Kimaye ibiki? Kimaye ibiki? Kimaye ibiki? Kimaye ibiki? Kimaye ibikira? Mbaye ikira? Kimaye ibiki koko? Iki we? Ikintu kimbaye ngo ni ibitwa bya biyagara ni ibiki koko we? Yego ku mwana wanjye, none ndapfuye. Niko pare Yesu we. Pare, ubaye iki? Yesu we. Ongeza agara piyo. Ongeza piyo. Ongeza piyo. Pare. Ongeza piyo. Ongeza Umaze piyo. kunywa ibiki? Ntabyo. Ongeza aho. Ongeza piyo. Ongeza piyo. Sinone ndamenya ibindi bamaze kuvugana none. Ongeza piyo. Ongeza piyo. Inde pa? Ongeza piyo. Ongeza piyo. Ongeza piyo. Alo? Alo? Dev, mbonye hano ari we mperuka kuvugana, uri nyiri kukubwira uri he ngo uze umfashe koko umuntu amfanye, eh? Yesu we, banguka mu minota 2 ubu ngezeho pe, banguka banguka n'abantu. Pare, umuntu usomera neza, sibyo? Sibyo? Ese ubundi wari uvuye hehe ngo umenye batangira ikibazo? Si umuntu nk'uyu nguyu ndabamuterura gute noneho? Bigeze bite se? Abaye iki? Wica umugabo w'abandi? Abaye iki se? Ni ibyo umaze kumuha noneho ko mbonye ari we mumaze kumuha. Kandi nari nabimubwiye. Uri wamubwiye iki se? Uri wamubwiye iki? Nyine haraje hariya mu rugo ngo arashaka ngo Viagra. Wapanze ko apfira muri uru rugo maze bajye kumfunga. None se njye nari mbizi? Njye ntundenganye, nese ko yambwiraga ngo uri hot, ngo arashaka ngo kuzimya. Ngo ibiki? Yambwiraga ngo uri hot, ngo uri very very. Nawe umuha imiti mwicareye kugira ngo amere gutya. Ibi bintu Nese njye abasaza nari mbizi, nari nabimubwiye ariko ko bishobora kumwangiza. Ibi bintu abasaza twihaye byo kujya Imana yanjye, noneho Bizadukoraho. bigenza gute koko? Bizadukoraho. Niko pare. Bizadukoraho. Nawe koko? Bizadukoraho. Bizadukoraho. Pare, pare.